None kandi ngiye kwa Feza, kandi ndihuta, birihutirwa. Waretse ibintu nk'ibyo ngibyo ukanyingurira kandi ukanambikira n'ibanga. Iryo banga ntaryo ufite. Ahantu ho kubika ibanga haruzuye, haruzuye. Mu mutwe wanje hari furu. Canke unkandire. Ufite ifaranga se? Ese ntabwo mbwiye ko papa yaguye? None so ni wewe? Ndakwiye. So ni wewe? Undi bundi ko. Wancika ubwo muncike n'ayampaye ayasubire ambwire ndayagarura. Ese ubundi urampangayikira, warambyaye, waretse nkigendera ukambikira ibanga, noneho sinanatinde? Ntabwo ibyo ngibyo bihagije. Biratangaje sine wowe nimba wabona so wawe akubwira ngo guma mu nzu, ugume nkureberere, ni ukubera iki? Arakurovinga, ni ururova rw'umubyeyi. Eh, noneho kubera ko nanjye ndi kuguma hano, ubwo nawe urandovinga. Ahenje ndakurovinga. Urandovinga. Ceceka. Eh, ngaho niba utandovinga, reka ngende. Sinkurovinga kubera iyo ndakurovinga mba nakujabukije ukambuka ukagenda. Papa angumisha hano kubera ko andovinga. Arakurovinga nyine. None nawe ugiye kungumisha hano kubera ko undovinga. Ndakurovinga kubera amafaranga asoma. Ndi muri love n'amafaranga jewe, sindi muri love na wewe, ubyumve rero. Ndi muri love n'amafaranga, naje hano kubera amafaranga ariko. Nese n'undi niba uri love n'amafaranga, ko papa yarangije kuyaguha, watse nkigendera. Somaje je ndi mu rukundo n'inoti, muvuga ngo ndazihemukiye, ndazihemukiye.